Muraho neza nshuti zacu mwe mudukurikirana umunsi ku munsi, mbifurije umunsi mwiza kandi Imana ikomeze ibagirire neza cyane. So rero tubaye ikaze kuri YouTube channel ya Tsindira Prosper, aho twigira hamwe amategeko y'umuhanda, ibyapa n'ibisobanuro byabyo, ndetse tugakosora hamwe ibibazo biba byabashije mu kizamini cya Prosper buri munsi. Nyamuneka rero niba ugeze hano kuri channel bwa mbere utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment, share kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi, kubera ko hano hanyura amasomo yatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provisoire yawe. Nyamuneka hano kuri channel ya Tsindira Provisoire dushyiraho icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provisoire yawe. Iyo wamaze gukanda subscribe, amasomo yose dushyiraho uyabonera ku gihe kandi agufasha kugera ku ntsinzi nk'uko ubyifuza. Nyamuneka rero hano kuri Tsindira Provisoire intego yacu ni ugukora rimwe ugatsindira provisoire yawe. Gukora rimwe ugatsinda tugatsinda ni nk'umuco turanga hano kuri Tsindira Provisoire. Nyamuneka rero mu gihe ugiye mu kizamini cyawe uba ugomba gutsinda kandi ugatsindira ku manota ari hejuru cyane. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibibazo byaje mu kizamini cya provisoire cyakozwe uyu munsi tariki 6 ukwezi kwa 10 2025. Nyamuneka rero tugiye kubana muri video, nyemerera ufate ikayi n'ikaramu dukosorere hamwe. Uraza kuza kutubwira muri comment amanota wari bujye muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi. Gusa ntarajya ku kibazo cya mbere mu bibazo byabajijwe uyu munsi, nongera mbibutsa ati menya ko mu gihe ugiye gukora ikizamini cyawe cya provisoire, nyamuneka nta kindi cyangombwa kiba cyemewe cyasimbura indangamuntu yawe. Ugomba kugenda witwaje indangamuntu yawe. Kode rero ku bantu mutarazibona zirimo kuboneka kandi za vuba nziza cyane, mwatwandikira tukabafasha nta kibazo. Uyu munsi rero ikibazo cya mbere cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe uri kubona iki cyapa gisobanura iki? A. Ntihanyurwa. B. Birabujijwe guhagarara umwanya munini. C. Umuvuduko utarengeje. D. Inzira y'abanyeshuri. So wowe uri kubona ni igisubizo kikuri ari iki? Ese ni A ntihanyurwa, cyangwa ni B birabujijwe guhagarara umwanya munini? Ese ni C umuvuduko utarengeje, cyangwa ni D inzira y'abanyeshuri? Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Iki cyapa kiratubwira ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini. Nyamuneka wowe nk'umuyobozi uhuye na kino cyapa imbere yawe, menya ko aho hantu guhagarara umwanya munini birabujijwe. Kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza, gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'ubururu ndetse n'umurongo ucishijemo mu ibara ritukura. Twihuse cyane ku kibazo cya kabiri uyu munsi cyabazaga kiti: ese uhereye kuri ibi byapa bibujijwe iki? Uhereye kuri ibi byapa habujijwe iki? Ese wowe uri kubona habujijwe iki? A. Kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa n'ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso no kugendera ku muvuduko urengeje kilometero 70 ku isaha. B. Kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa cyangwa ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso. C. Kugendera hejuru ya kilometero 70 ku isaha. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A habujijwe kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa n'ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso no kugendera ku muvuduko urengeje ibirometero 70 ku isaha, cyangwa ni B habujijwe kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa cyangwa ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso, cyangwa ni C habujijwe kugendera hejuru ya kilometero 70 ku isaha, cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Ugendeye kuri bino byapa hano nta kindi kibujijwe usibye kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa n'ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso no kugendera ku muvuduko urengeje ibirometero 70 ku isaha. Ikibazo cya gatatu uyu munsi cyabazaga kiti: ese imirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza iki? Imirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza iki? A. Hanyurwa n'amagare na velomoteri. B. Hanyurwa n'ingorofani n'ibinyamitende. C. Hanyurwa n'abanyamaguru. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ahanyurwa n'amagare na velomoteri, cyangwa ni B, ni ahanyurwa ingorofani n'ibinyamitende? Ese ni C, ahanyurwa n'abanyamaguru, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, ni ahanyurwa n'abanyamaguru. Nta handi rero baba bari kuvuga, ni hariya mu ndimi z'amahanga twita ngo ni muri zebra crossing. Iriya mirongo iba ishushanyijemo rero ibiteganye n'uriya murongo ugabanyamo kabiri mu muhanda mu burebure bwawo. Rero hariya muri zebra crossing iriya mirongo niyo hano bari kutubwira, rero igaragaza ahanyurwa n'abanyamaguru. Ikibazo cya kane uyu munsi cyabazaga kiti: ese ibinyabiziga bigendeshwa na moteri hatarimo velomoteri n'ibinyabiziga bidapakiye umuvuduko wabyo udashobora kurenga kilometero 50 mu isaha, ahateganye bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ikurikira. Ibinyabiziga bigendeshwa na moteri hatarimo velomoteri n'ibinyabiziga bidapakiye umuvuduko wabyo udashobora kurenga kilometero 50 mu isaha, ahategamye bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ikurikira. Ese ni A, metero 200, cyangwa ni B, metero 150? Ese ni C, metero 100, cyangwa ni D, metero 50? Ese uri kubona hano igisubizo kuri iki? Ese ni A, metero 200, cyangwa ni B, metero 150? Ese ni C, metero 100, cyangwa ni D, metero 50? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, ni metero 100. Ikibazo cya gatanu uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe uri kubona iki cyapa gisobanura iki? A, guhagarara aho abanyeshuri bambukira. B, hagarara akanya gato. C, ibindi binyabiziga bigomba kuguha inzira. D, gutanga umwanya ku bindi binyabiziga iburyo bwawe. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, hagarara aho abanyeshuri bambukira, cyangwa ni B, hagarara akanya gato? Ese ni C, ibindi binyabiziga bigomba kuguha inzira, cyangwa ni D, gutanga umwanya ku bindi binyabiziga iburyo bwawe? Hano igisubizo cy'ukuri hano ni B. Kino cyapa kiratubwira ngo hagarara akanya gato. Twakomeje n'ikibazo cya gatandatu cyabajijwe uyu munsi, cyabazaga kiti: ese uretse bibonewe uruhushya, ubundi birabujijwe gushyira no gukomeza kugendesha imodoka cyangwa rumoroki mu nzira nyabagendwa iyo uburemere bw'ibyikorewe burenze uburemere ntarengwa bwemewe n'ikarita iranga ikinyabiziga, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Uretse bibonewe uruhushya, ubundi birabujijwe gushyira no gukomeza kugendesha imodoka cyangwa rumoroki mu nzira nyabagendwa iyo uburemere bw'ibyikorewe burenze uburemere ntarengwa bwemewe n'ikarita iranga ikinyabiziga, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ese ni ku bihe binyabiziga? A, ibinyabiziga bya polisi. B, ibinyabiziga bihinga. C, imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda. D, ibisubizo byose ni ukuri. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ibinyabiziga bya polisi, cyangwa ni B, ni ibinyabiziga bihinga? Ese ni C, ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda. Nyamuneka hano imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda niyo ishobora kuba yatwara toni nka 16 wenda, kandi ku ikarita yemerewe kuba yatwara toni 12, ikaba yarenza uburemere yemerewe kuba yatwara, yo ikaba ibyemerewe. Rero hano ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda. Ikibazo cya karindwi uyu munsi Cyabazaga kiti: ese mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Ugendeye kuri iyi foto wowe uri kubona, mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, ni iyihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? A, mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa; B, gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa; C, mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa; D, mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Wowe uri kubona hano igisubizo kikora ari iki? Ese ni A, ni mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa, cyangwa ni B, gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa, C, mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa, cyangwa ni D, mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B, ni iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Ikibazo cya munani uyu munsi cyabazaga kiti: umuyobozi w'ikinyabiziga yakwitondera iki mbere y'uko yinjira mu nzira banyuramo bazengurutse? Ese umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki yakwitondera mbere y'uko yinjira aho banyura bazengurutse? A, ibinyabiziga bimuturuka inyuma n'umuvuduko bifite n'uburyo bimwegereye; B, ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo; C, ibinyabiziga biturutse iburyo n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo; D, ibinyabiziga bimuturutse imbere, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Wowe uri kubona n'igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ibinyabiziga bimuturuka inyuma n'umuvuduko bifite n'uburyo bimwegereye, cyangwa ni B, ni ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo? Ese ni C, ni ibinyabiziga biturutse iburyo n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo, cyangwa ni D, ni ibinyabiziga biturutse imbere, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B, ni ibinyabiziga bimuturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite ndetse n'intera iri hagati ye nabyo. Twakomeje n'ikibazo cya cyenda uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe uri kubona iki cyapa gisobanura iki? A, ifungana ry'umuhanda; B, umuhanda unyerera; C, umuhanda utaringaniye; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Se wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ifungana ry'umuhanda, cyangwa ni B, ni umuhanda unyerera? Ese ni C, umuhanda utaringaniye, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha tugomba guhitamo D, kubera ko iki cyapa kiratubwira ngo gisobanura icyago kidasobanuye ukundi. Muri bino bisubizo baduhaye rero nta hantu bigeze baduha icyago kidasobanuye ukundi, niyo mpamvu tuhisemo ko ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ni mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera, ibirango by'umukara. Rero kiratubwira ngo icyago kidasobanuye ukundi. Twakomeje n'ikibazo cya 10. Ese umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse mu gihe? Umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse mu gihe. Ese mu kihe gihe? A, agomba kunyura ku kindi kinyabiziga; B, agomba gukatira ibumoso; C, guhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda; D, ibi bisubizo byose ni byo. Aho uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, agomba kunyura ku kindi kinyabiziga, cyangwa ni B, gukatira ibumoso? Ese ni C, guhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni byo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni D, bino bisubizo byose ni byo. Umuyobozi aba abujijwe kurenga umurongo wera ucagaguye, ariko mu gihe agomba kunyura ku kindi kinyabiziga, cyangwa gukatira ibumoso, cyangwa se guhindukira, cyangwa se kujya mu kindi gice cy'umuhanda, aba agomba kuwurenga. Gusa nabwo abikora mu gihe abona ko bitamuteza icyago. Ikibazo cya 11 uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe uri kubona iki cyapa gisobanura iki? A. Tanga inzira. B. Icyago. C. Icyerekezo kimwe. D. Ntihanyurwa. Wowe uri kubona ni igisubizo kuri iki: ese ni A, tanga inzira, cyangwa ni B, icyago? Ese ni C, icyerekezo kimwe, cyangwa ni D, ntihanyurwa? Icyapa kiratubwira ngo tanga inzira. Nyamuneka kino cyapa nugisanga aho banyura bazengurutse, kizaba kiri kukubwira ngo tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. Ubwo nibakikubaza rwose ngo gisobanuye icyo banyura bazengurutse, ni tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. Naho nibakikubaza ngo iki cyapa gisobanuye iki mu nkomane, tanga inzira ku binyabiziga bigendera mu muhanda munini wegera. Ibisubizo byose mba mbikubwiye mbere y'igihe kugira ngo nuramuka uhuye nabyo uzabone ibyo usubiza, kandi nk'uko bisanzwe hano kuri Tsindira Provisoire, intego yacu aba ari ugukora rimwe ugatsindira provisoire yawe. Kanda subscribe kugira ngo icyo dushyizeho cyose ujye ukibonera ku gihe, kandi nujya mu kizamini ukore rimwe gusa ujye utsindira provisoire yawe. Ikibazo cya 12 munsi cyabazaga kiti: ese uburemere ntarengwa bwemewe ntibushobora kurenga ½ cy'uburemere bw'ikinyabiziga gikurura n'ubw'umuyobozi kuri rumoroki zikurikira? Uburemere ntarengwa bwemewe ntibushobora kurenga ½ cy'uburemere bw'ikinyabiziga gikurura n'ubw'umuyobozi kuri rumoroki zikurikira. Ese ni izihe rumoroki? A. Rumoroki ifite feri y'urugendo. B. Rumoroki idafite feri y'urugendo. C. Rumoroki itarenza kilograma 750. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A, ni rumoroki ifite feri y'urugendo, cyangwa ni B, ni rumoroki idafite feri y'urugendo? Ese ni C, ni rumoroki itarenza kilograma 750, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni rumoroki idafite feri y'urugendo. Nyamuneka niba utari wahisemo B, bino bibazo bibazwa buri munsi. Ikibazo cya 13 uyu munsi cyabazaga kiti: iyo ni amategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zidafite ibizibuza kwiceka kubera ko zakozwe ni. Iyo ni amategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zidafite ibizibuza kwiceka kubera ariko zakozwe ni. A. Metero 20 mu isaha. B. Kilometero 40 mu isaha. C. Kilometero 35 mu isaha. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni kilometero 20 mu isaha, cyangwa ni B, ni kilometero 40 mu isaha? Ese ni C, ni kilometero 35 mu isaha, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni D, hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Muri bino bisubizo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 14 uyu munsi cyabazaga kiti: uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenewe na minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni. Uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni. Ese ni toni zingahe? A. Toni 12. B. Toni 16. C. Toni 10. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A, ni toni 12, cyangwa ni B, ni toni 16? Ese ni C, ni toni 10, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni A, ni toni 12. Nyamuneka iyo batubwiye ngo uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni toni 12, mu gihe bazakubwira Barengejeho bakavuga ati ngo imitambiko itatu cyangwa irenga ariko hatarimo makuzungu, icyo gihe uzamenye ko ari toni 16. Igihe bazaramuka barengejeho ayo magambo, imitambiko itatu cyangwa irenga ariko hatarimo makuzungu, icyo gihe aba ari toni 16. So twakomeje n'ikibazo cya 15. Ese ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora aramutse ahumishijwe n'urumuri rw'amatara y'ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo? Ese ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora aramutse ahumishijwe n'urumuri rw'amatara y'ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo? A. Humisha ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo ucana amatara maremare. B. Egera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, nibinashoboka ugabanye umuvuduko. C. Canira amatara ikinyabiziga kiva mu kindi cyerekezo. D. Ongera umuvuduko kugira ngo usohoke muri urwo rumuri vuba bishoboka. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A. Humisha ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo ucana amatara maremare, cyangwa ni B. Egera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, nibinashoboka ugabanye umuvuduko. Ese ni C. Canira amatara ikinyabiziga kiva mu kindi cyerekezo, cyangwa ni D. Ongera umuvuduko kugira ngo usohoke muri urwo rumuri vuba bishoboka. Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B. Ni uko uba ugomba kwegera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, nibinashoboka ukagabanya umuvuduko. Ikibazo cya 16 uyu munsi cyabazaga kiti: nijoro igihe ijuru ricyaye itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomeka cyangwa zisomerwa nibura mu ntera ikurikira. Nijoro igihe ijuru rikeye itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira. Ubwo ni itara ribonesha plaque y'ikinyabiziga. Ese ni A ni metero 150, cyangwa ni B ni metero 50? Ese ni C ni metero 20, cyangwa ni D ni metero 10? Si iyo ntera uri kubona hano igomba kuba iyihe? Uri kubona ari A metero 150, cyangwa ni B ni metero 50? Ese ni C ni metero 20, cyangwa ni D ni metero 10? Hano rero iyo ntera igomba kuba metero 20. Igisubizo cy'ukuri hano ni C. Twakomeje n'ikibazo cya 17. Nyamuneka niba utarakanda subscribe kuri channel ya Tsindira Provisoire, kanda subscribe, like, comment, share kugira ngo aya masomo yose ujye uyabonera ku gihe, kubera ko nayatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugatsindira provisoire. Nk'uko bisanzwe hano kuri Tsindira Provisoire, intego yacu ni ugukora rimwe ugatsindira provisoire yawe. Ikibazo cya 17 uyu munsi cyabazaga kiti: iyo ni amategeko abagabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zikoreshwa nk'amavatiri, ifasi cyangwa amatagisi zifite uburemere bwemewe butarenga kilogarama 3500. Iyo ni amategeko abagabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zikoreshwa nk'amavatiri, ifasi cyangwa amatagisi zifite uburemere bwemewe butarenga kilogarama 3500. Ni ese ni A ni kilometero 60 mu isaha, cyangwa ni B ni kilometero 40 mu isaha? Ese ni C ni kilometero 75 mu isaha, cyangwa ni D ni kilometero 20 mu isaha? Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A kilometero 60 mu isaha, B kilometero 40 mu isaha, ese ni C kilometero 75 mu isaha, cyangwa ni D kilometero 20 mu isaha? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni kilometero 75 mu isaha. Ikibazo cya 18 uyu munsi cyabazaga kiti: Ibinyabiziga bihekeranije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo, ibinyabiziga bihekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje metero 50 z'uburebure kandi hagati yayo hakaba byibura metero 50, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ibinyabiziga bihekeranyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo, ibinyabiziga bihekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje metero 50 z'uburebure, kandi hagati yayo hakaba hari byibura metero 50, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. A. Ibinyabiziga bya polisi bihekeranyije. B. Ibinyabiziga by'abasirikare bihekeranyije mu nsisiro. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri kirasa ni A. Ni ibinyabiziga bya polisi bihekeranyije, cyangwa ni B. Ni ibinyabiziga by'abasirikare bihekeranyije mu nsisiro. Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D? Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Hano ni ibinyabiziga by'abasirikare bihekeranyije mu nsisiro. Niba utari wahisemo B, kino kibazo kikagaruka, nyamuneka uze kuza guhitamo B. Ikibazo cya 19 uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? A. Iteme ridahoraho. B. Umuhanda utaringaniye. C. Umuhanda winjira mu kuzimu. D. Ubutaka bworoshye. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni iteme ridahoraho, cyangwa ni B, umuhanda utaringaniye? Ese ni C, umuhanda winjira mu kuzimu, cyangwa ni D, ubutaka bworoshye? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ni umuhanda utaringaniye. Nyamuneka iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ni mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera ndetse n'ibirango by'umukara. Ikibazo cya 20 ari nacyo cyasozeraga kino kizamini cyakozwe uyu munsi, cyabazaga kiti: ese iyo umuvuduko w'ibinyabiziga bidapakiye ushobora kurenga kilometero 50 mu isaha ahategamye, bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ikurikira. Iyo umuvuduko w'ibinyabiziga bidapakiye ushobora kurenga kilometero 50 mu isaha ahategamye, bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ikurikira. A. Metero 100. B. Metero 200. C. Metero 50. D. Metero 150. Ese uri kubona ni ikibazo kikwereka? Ese ni A, ni metero 100, cyangwa ni B, ni metero 200? Ese ni C, ni metero 50, cyangwa ni D, metero 150? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni metero 50. Twageze rero kuri cya kibazo cya bonus, cya kibazo rwose dusubiza muri comment. Iki ni cya kibazo kiba kirimo kubazwa cyane mu kizamini cya provisoire, aho tuba twabanye gatandatu kandi ugomba gusubiriza rwose muri comment kino kibazo tuba twabahaye ku mpera ya video. Rero wowe ugiye kutubwira ese iki cyapa gisobanura iki? Nyamuneka iki kibazo rwose mba nababajije kiba kiri kubazwa cyane, kandi uko ugerageza gusubiza muri comment aba ari uburyo bwiza bwo kwimenyereza kumenya gusubiza neza bino bibazo bibazwa buri munsi. Ese iki cyapa uri kubona gisobanura iki? A. Ahegereye umuhanda unyerera. B. Imbere ipine ryapfumutse. C. Ahegereye icyago kidasobanuye ukundi. D. Imbere hari ahatangirwa serivisi. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ahegereye umuhanda unyerera, cyangwa ni B, imbere ipine ryapfumutse? Ese ni C, ahegereye icyago kidasobanuye ukundi, cyangwa ni D, imbere hari ahatangirwa serivisi? Gusa kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ni mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera ndetse n'ibirango by'umukara. So rero wowe twabanye muri video, Ugiye kutubwira muri comment hano igisubizo cy'ukuri. Gusa mwe muri kwitegura gukora ikizamini cya provisoire, tubifurije amahirwe masa kandi Imana izabibafashemo. Gusa nugenda udakoze subscribe, wowe ugeze kuri iyi channel, niba ari bwo bwa mbere ukaba utarakanda subscribe, dukorere subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi, ujye ubona amasomo nk'aya buri munsi, kubera ko iyo wakoze subscribe ubonera amasomo yacu ku gihe. Aya masomo ni ayatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda provisoire yawe kandi ukoze rimwe. Tukandire like, udukomereze, andike muri comment ubwire amanota wari bugire muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi, kandi kora share no ku bandi kugira ngo twese dukomeze dutsindire hamwe. Turabakunda cyane rero, turabashimiye mwebwe mukanze like, mwebwe mukoze share, mwebwe mukanze subscribe. Imana ibahe umugisha, mukomeze mugire ibihe byiza. Ciao ciao.